Warezwe neza. Umva dege. Wasibi azagenda ejo shenge, umubyeyi wakuboneye izuba akigukumbuye. Umva dege, mbatuye uyu muvugo wuzuye amarangamutima. Ni ukuri, ni amarangamutima aragufata, ndabizi. Wawe watenesheje bo bazize iki? Keve inshuti yawe Ivona, nzamubwira iki? Nabaza nyina itantinarihe, azamubwira iki? Nabaza nyina titantinarihe, azamubwira iki? Yemumburize bakobwa, yenimumpumurize babyeyi. Mbe Iva, nibyo wabyibajije ute? Reka dukuremo nongera ngo uhamagare. Kubabaza abo mwabanye Ivona. Ndetse dukuremo ngo uhamagare ahandi uburyo ndayakugezaho. Mbega bato bawe watitishije bo bazize iki? Hariyete inshuti yawe Ivone, nzamubwira iki? Ye nimumumburize babyeyi, ye nimumumburize bakobwa. Abarira nibo mwihanagure mwicecekere, murusheho kumusabira shenge azarwubake neza. Menye iyo ugiye ndereye mbimbange mbimbawe, ndaje wese ndi nk'inshuti yawe, nzanye iyi nganzo irimo impanuro ikuvuga shenge Ivone, umenye iyo ugiye ndi hazagutonda. Erega shenge nge ndabareba nkabona mwese mutangaje, murasirasi nge simbeshe cyangwa isimbira isaro muzi rimwe ritakara ndibataye bagatinzwa no kurishaka. Ndibikira inzozi ngo uwo yaje atashe yitwa mutima w'urugo, ajyanye n'uwamukoye azamubera isoko nziza, amazi atunze azamumara inyota. Aragiye Nyamusa n'Inyange wa kabiri mu bakobwa b'iwacu. Ndasigura Ivone igendere sine ya myiza, udusigiye irungu ku ruhimbi. Aragiye Nyamuseka uko zingana kose, mbega umwari warezwe neza Ivo, wasibi azagenda ejo shenge, umubyeyi wakuboneye izuba akigukumbuye. Mbega amarira usigiye abawe, mbega irungu usigiye ababyeyi, mbega irungu usigiye Keve, Ariyete na Bisi. Ugiye iw'abandi usize iwanyu, igendere sanga uwagukunze natwe tuzagusura. Igendere nyabusa ndoro y'abeza, sanga uwagukunze akugabire bwaje. Ngamare mu gituza cye, umubere icyuzo cyuzuriza ababyeyi. Urabera urugwiro mu rugo rwawe, urabera urukundo rumwe rukwiye, uragabikuze mu bo mubana, urabera irembo rigira abashyitsi, uramenya ikigabo cy'umugabo wawe. Ariko nanone bijya bigora iyo ya Mana ihabuze umwanya, ukihugiraho nka nyiramirimo, kandi imirimo yararemwe nayo uzaba utaye kimwe cy'ingenzi. Uzayisenge buri gitondo, upfukamusenge mu mugoroba, usanga abandi mu makoraniro isabe Ariko banza umbwire neza Ivo, ko wafashaga mama wawe mu mirimo, umufashe cyane iyo ananiwe, yabura intege akagutuma, ko mbona ugiye icyo gihugu kirazima. Reba nawe aho mu rugo iwacu, mukuru wawe yarashatse, basaza bawe bararwubatse, uwababyaye aratega zivamo, none nawe uti. Ngubu rwose ayo mariya uteye mama wawe, umuhoza ninde umusigiye? Ninde uzamuvomera akamurinda kwiheba? None nk'ubu ko mbona ugiye koko, Ivo Louise n'abandi nituza tuzaba bande? Ninde uzaduha karibu? Kevin na Riyete na Bisi na Niba ntabwo ari no kureba. Ninde uzabaha ya mata yabamenyereye? Uzaba ibyo byose atabyishoboza, ninde uzaduha akazi iwanyu? Hari umusore ubereye kubishinga shenge izabe mu rugo rwanyu. Kamayirese, Kamayivonye, amazina nk'ayo tuyayamaganye mu rugo rwanyu. Ugere mu bantu Ngusabe mutware ukabyisheja, mukunde genzi utatunze ibyiza. Zirikana cyane ya majoro waraye utegereje cya gisubizo kigoye gituma umuntu aruhuka cyane. Ntuzamufate nk'umuboshyi, turaguhawe nk'umutako uzagutaka umutima iteka, uzaguturanye n'abaturanyi bagaturana bataryana. Genda uhirwe mu rugo rwawe, genda uhirwe mu rugo rwawe. Mama wawe uramusize bidasubirwaho, asigaranye barumuna bawe. Musaza wawe abaye uwande ko ari we iteka yiyambazaga? Iyo ntimba usigiye abawe. Urabeho shinga urugo ruhire, umenye igikwiye urugo ugiye, umenye igikwiye urugo ugiye, urarwubake rukomere cyane. Ni byinshi nababwira ariko shenge igihe kiranze. Ikiruta ibindi, nsoze nsenga nsaba Uwiteka kubaba hafi, azabahe shenga urugo ruhire, abahe kubyarurwa no guheka, gutunganirwa no gutunga, aribyo mwifurizwa n'ababyeyi. Urugo ruhire. Arakoze umusizi kubwo gukora mu nganzo, akamuririmbira ibihozo by'abageni, ariko akamutura igisigo cyuzuye ubuhanga. Munyemerere tumushimire umubyeyi mwiza, maze nibahuze ibiganza bashimire mukagira Imana mwe. Nuko nuko uyu ni imfura. Reka Urakoze cyane. Jonathan atera intambwe atambuke, aragaragiwe. Ngaho Jonathan rero. Ndabizi. Murwaneho. Komeza utambuke. Agahu kagiye guhura n'umunyutsi. Erererererererere. Mwakira ubwo butware buri mu biganza, abanza avunyishe kuri abo basore. Ndabizi ntabwo bamwugururira, banza ugere uvunyishe. Nawe arabizi neza ko ntabwo ari ruswa, ahubwo ni igituma bugurura. Ye ngaho atereka mbere kuri uyu nguyu, turahora udasumbwa. Ati yuba, ati komera komera, ati yuba, ati uraho nawe, ati yo, ati ndishimye. Ngaho mwakagira Imana, burya ntabwo ari ruswa, ahubwo ni ishimwe ry'uko barinze mushiki wabo. Ngaho nibamukurekurire rwose, umugwemo, mumufate ukuboko, mumumushyikirize rwose. Ati Ivona twagukundaga rero. Ati ngaho akira rudasumbwa. Ororororo. Ubwiza buhuye no kwisiga rero. Amashyi mwakagira Imana, amashyi. Iyo misaya niyihure, iyo misaya niyihure, nta gishyika. Niba nta wundi wigeze uhobera gutyo, ngera umugwemo mubyeyi, ntacyo bitwaye, mugwemo rwose, ntacyo bitwaye. Abadafite birantega mu biganza, abadafite ishyari. Ati nyemerera ngo utake urukundo, ati nyemerera ngo utake urukundo, ati mbana izamura ikiganza mpamye ko ngukunda, ducunguza uburyo umwete kandi ibyo bitubereye. Ba kameramani mwebwe murebe ahabaye heza. Ye ati iki ni ikimenyetso cy'uko ngukunda, mbishyize kuri umusumba byose, usumba abandi bose. Ye amashyi bakagira Imana. Ati ubu ndamwegukanye, imiryango yateranye. Ongera umusuhuze, ubwira ati warakoze kunkunda shu. Baranareshya nuko baranasa. Maze rero munyemerere, ibindi ndaza kubabwira uko turabikora. Mugumane mu biganza mutyo, mwegere hariya haruguru gusa, mutambukane, nanjye ibumoso bwawe, nanjye ibumoso bwawe, mutambukane, muhagare hariya haruguru, maze ibindi mbibabwire. Mutambukane Ivo. Ye murakoze cyane. Muhagarare murebe hano rero, muhagarare murebe hano. Nge gutyo rwose nagira ngo uyu mwanya mukirigita ntabwo nyorohere mushyikirizwa urwo rurabo rutatse umutima. Ati: "Gikundiro, uri isaro ritoto ritatse ubutore, tetero ry'abatoya, tuteretse mu mutima wanjye ngo tumbure." Yo ntureba umukobwa wishingira uba ugiye nabi. Marene rero, mwakire urwo rurabo. Ivona agiye gutoza abato gususurutsa uruhimbi. Babyeyi, nimumufashe. Ca akabogi, umanuke gake, umanuke gake aho ngaho. Yego, gake cyane. Gutyo rwose ucika akabogi. Ongera umanuke gake ugereyo rwose. Gerayo. Agiye gutoza abakiri bato indangagaciro zo gususurutsa uruhimbi. Ngaho umubyeyi wa mbere namushyikirize igisabo, aracunda akareza. Umwari wacu agomba gucunda akareza. Ati: "Abakiri bato rero, abakiri bato, uyu ni umwanya mwiza wo kureba uko yabikoraga." Tereka ku kibero, ntacyo bitwaye nibashyira ku kibero. Ngaho cunda wese, mwari mwiza, umwari umwaza umwanda. Yego rwose, cunda. Ye, ntureba amashyi mwakagira Imana mwe. Abakiri bato mwabibonye, ni umususurutsa ruhimbi, aracunda akaresa akananzura kandi. Ye, tereka rero, burya amata agira gitereka. Ngaho tereka ibumoso bwawe. Ngaho abafite inkongoro namwe mumushyikirize, abafite inkongoro, abafite inkongoro mugereyo mumuhereze, atoze abakiri bato gususurutsa uruhimbi. Mumuhereze rwose, uwa mbere agereyo. Yego rwose, utereka iburyo, amata agira gitereka. Yego, urakoze cyane. Undi nawe agereyo. Yego rwose, nk'uko rero asusurutsa uruhimbi, ni nako atoranya imbuto ngo hato umuryango wacu utazabura imbuto. Ngaho rero mumushyikirize inkoko, atoze abakiri bato uburyo bagomba gushungura bakamenya ibikwiriye. Akabikora aciye bugufi, agapfukama, niko umwari watojwe agomba kubikora. Abakiri bato muze kureba uko agiye gushungura, agasesengura, akamenya igikwiriye umuryango. Arabikora yizihiwe. Ati amashyi akagira Imana. Muragahorana impundu. Ongera usesengura, ushungura rwose, nakubwira iki. Ngaho rero nushaka wongera ubuganize, ntacyo bitwaye, maze uze guhaguruka gato mu kanya tugere mu mwanya mwiza wo gushimira imiryango itandukanye. Yego rwose, Jonathan rero ngaho amaze gutanga isomo. Mufata ukuboko muhagurutse, mufata ukuboko muhagurutse. Jonathan amaze gutanga isomo ku bakiri bato, kandi ngira ngo abahanga babibonye. Murakoze cyane. Munyemerere uyu mwanya duhamagare imiryango igiye gushimirwa, ariko turahera ku babyeyi, turahera ku babyeyi. Ababyeyi bibarutse Ivone, umusaza Pangarasi ahaguruke, atambuka aza hano imbere, abana bamushimire. Umusaza Pangarasi atambuke, atambuke, abasaza bamushimire, abana bamushimire. Utambuke rwose mubyeyi. Tambuka rwose usuhuze Ivona. Ukimara kumusuhuza arakwereka umusore wamwegukanye, maze bagushimire ikamba rya kibyeyi bariguye. Mushimire umusaza Pangarasi rwose, akwiriye guhabwa ikamba rya kibyeyi. Ahagarara aho ngaho, abamutwaje impano batambuke, yimushyikirize rwose yitunganye. Umusaza ahagararemo neza aho hagati yabo, bamushimire rwose. Umusaza Pangarasi arabikwiriye. Gusenga kwawe kwarumviswe, Uwiteka guteye iteka. Ngaho yitunganye neza maze muhuzeho ibiganza mwembi. Ndabizi ntacyo bitwaye, mu mwambike. Ni gutyo rwose, muzamurire rimwe. Ati: "Umusaza, uruhanga rwawe rw'uruhehemure ntirukicwe n'izuba ukundi." Murakoze cyane, amashyi menshi cyane. Ariko bati: "Mubyeyi mwiza, ntugatsikire, twazanye n'ivatiri, ntabwo ari agakoni." Mumushyikirize iyo vatiri ye. Ubwo mukecuru nawe aze ko bari bugufi cyane. Ngaho zamura ubwo butwari ufite mu biganza, uzamure mu gitaramo nk'iki. Mushimire umusaza, mumushimire, amashyi menshi n'impundu. Yegere kano gato rero, twakire n'umukecuru. Murakoze cyane. Yegere hino gato hafi y'umukobwa we, twakire mama Yvonne. Umusaza yegere hino gato. Umusaza naza hano hino, yegere umukobwa hano hino. Uwo mukecuru asuhuza Yvonne, ati: "Mwana wanjye, nagukundaga kandi ndacyagukunda." Ati: "Genda urwubake rugume, urwubake rukomere." Ati: "Kandi ndanezerewe ko mpaye ibirori nk'ibi." Jyamo hagati, mubyeyi, bagushimire, nibagushimire rwose. Impano ikwiriwe uyu mukecuru mwiza w'indangagaciro nzima. Nimuhuze ibiganza, muyimushimiriremo, mumanure gatoya hasi ye. Ariko munyereke n'inyinya, ntacyo bitwaye ye, munyereke n'inyinya mukagira Imana. Ntureba yo, uwanga ibyiza ntakabibone. Murakoze cyane. Wa mukecuru aza kumufasha iriya mpano, aze kuba mugufi ye. Ngaho rero nimumufashe, maze muhagarare aho ngaho, iyo foto bayifate. Nimubashyiremo hagati abo bana, iyo foto bayifatire rimwe. Umusaza ajye haruguru, umukecuru ajye hepfo, iyo foto tuyifate. Mu kanya tugiye kwakira famille Imana ishimwe, nayize kuba iri bugufi, bayishimire. Murakoze cyane. Mubashyiremo hagati namwe, mubashyiremo hagati baba Imana ishimwe na madamu, mujyemo hagati, abo bana babashimire. Briella na Boro bahageze, ati: "Reka duhuze ibiganza tubashimire." Niba ngombwa muraca bugufi n'abo bana baze gukora aho ahari. Yego rwose, murakoze cyane. Famille Hakizimana Evariste, namwe mutebuke bwangu kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Ndi gutema nkokora. Murakoze cyane. Bati: "Murwubake rugume, mukomeze mwubake urugo ruzima, urugo rugendwa." Imana ibahe umugisha. Famille Hakizimana yahageze, bahageze rwose. Namwe muhagarare nk'uko Imana ishimwe yarahagaze, namwe babashimire. Jonathan arabashimira ko mwabaye hafi Ivona. Twakire tantine Vestine. Tantine Vestine aze kuba ari hafi na tantine Marie, baze kuba bugufi nabo. Mumanure abo bana babakoreho rwose. Muhange amaso ba cameraman, murebe muri kamera mwese. Imana ibahe umugisha cyane. Tantine Vestine, niba uri bugufi, niba utarahagera, tantine Marie niba ari hafi nawe atambuke. Abaye atarahagera, tantine Agnes atambuke. Ndi gukoma nko gutema nkoko kugira ngo twihute. Agnes natambuke, yahageze. Agnes natambuke, abana bagushimira, ujye hagati yabo, ducunguze uburyo umwete. Jyamo hagati yabo, ducunguze uburyo umwete, abana bagushimire. Wakoze byinshi byiza, Imana iguhe umugisha. Yego, uwo ni Agnes wahageze. Hagiye gukurikiraho tantine Marie. Nyiri uwimufashije Agnes niwe muhagararanye, nimumushimire. Hakurikireho Mariya ufite impano ya Mariya. Ariko munyereke inyamwuka agira Imana, ntureba mbese murayigeza aho. Imana ibahe umugisha rwose ye. Ngaho Mariya nawe atambuke, nawe bamushimire. Vestine niba yahageze nawe nze kumubona bugufi. Mariya, baragushimira ko indanga.